Umwami wa nyuma wayoboye u Rwanda yitwa nde? Umwami wa nyuma wayoboye u Rwanda, Mutara wa Gatatu. Ngo nde? Neza nyine. Jyamo nkubwire, jyamo ndamukubwira. Sitapa yaranabipfukamye. Yabikoze. Umwami wa mbere wayoboye u Rwanda yitwa nde? Gihanga ngo mugabo. Ni ibihe bihugu bitatu binini muri Afurika? Uburusiya. What? Bro, what are you talking about, man? Uburusiya buba muri Afurika? Uburusiya ntabwo buri muri Afurika. You serious? Barayirashe. Kanumve, ibihugu bitatu si ni Uburundi. Urayita, urayita. Ni Ubufaransa. Nawe yabyije, igata vuba. Ahubwo Vuba. jya mu hantu. Igata, igata, wayize mu gitondo, urayi neza kabisa. Manuka, ntabwo wagiyemo neza, ntabwo wagiyemo neza, uratwika. Uvuga ngo subscribe. Atetora. Ntabwo ubishobora, urabishobora. Yamubwire norani ngo subscribe. Tetitibo. Subscribe. Ubwira norani ngo subscribe. Ta. Tebebo. Hello guys, nizere ko mumeze neza. Kambaye ikaze abakunzi ba Test and Cam TV Show, twari tubakumbuye cyane. Nkuko mubibona rero dufite umushyitsi witwa Starboy. Ngo ni Starboy, nababwira. Niko? Ah, amazina yanjye ni Starboy. Ibintu byinshi nababwira nibyo. Nibyo. Nibyo pe. Ndetse ntabwo wasuhuza se abantu. Hi guys, mumeze mute? Nizere ko mumeze neza kandi n'abatameze neza Imana ibafashe mumererwe neza. Nk'uko mubibona rero twabonye umushyitsi ngo ni Starboy. Rero tugiye kumwakiriza iki bibazo. Dore hano dufite udupapuro. Ni tune. Nawe se udufite? Na Starboy aradufite. Tugiye kujya tubazanya ibibazo, ubyicaye itajya mu ifu tumushyire no mu mazi. Mukurikirane game uko iri bugende kandi mudukunde mudushyigikire, mudukunde mudushyigikire, mukore subscribe, like, share na comment, notification zijye zibagera ku gihe. Natwe turabakunda cyane. Yes, Starboy niwe tugiye kwakira rero. Nk'umuntu mushyashya uje kuri channel vuba katukwakira. Sibyo se? Niyo tugiye guhera tubaza ibibazo. Reka mubaze twumve. Starboy, ntudusebye. Katwumve. Umwami wa nyuma wayoboye u Rwanda yitwa nde? Umwami wa nyuma wayoboye u Rwanda, Mutara wa Gatatu. Ngo nde? Aya, uretse Rudahigwa. Ngo wabyishe. Neza nyine. Jyamo nkubwire, jyamo ndamukubwira. Starboy yaranabipfukamye. Yabikoze. Turamubatije. Umwami Reba hano nanjye nkubwire. Uretse nyine umwami wayoboye u Rwanda bwa nyuma yitwa Kigeli wa Gatandatu Ndahindurwa. Wari uri muri ngo muri ndaryo. Kugira n'igishyushyu usubire. Yanigaga ikigoroba. Umujyi witwa Rwanda uherereye mu kihe gihugu? Rwanda. Rwanda. Uganda. Ntabwo ari Rwanda. Nyine Uganda niho gihugu. Uganda se nizi ikigoroba, ati nizi ikigoroba. Uganda. Starboy, yes, yitwa Uganda. Starboy niko witwa Uganda. Bite biraryoshye. Uherereye muri Angola. Ntabwo. Nijye mugiye kubaza bamumbaza. Samubaza. Aje nkubaze wowe urayirigata ntabiryo. Hanze utaza kubaza. Vuba, gira vuba, gira. Umwami wa mbere wayoboye u Rwanda yitwa nde? Gihanga ngomira. Aragakoze. Yes. Bravo, bravo. Cyane eka tuba twarize igitondo mari. Donald Trump ni perezida wa kangahe wayoboye Amerika? Donald Trump 47. Yego, uyu mwaka Ndetse ntabwo tubyiga, si tubyiga nicyo kakugera. Oya, sinari meze gutya, ntabwo Nanjye nigeze ntacyo nkubwira. asubiza, mureke icyanjye ntacyo asubiza. Oya, ndetse ni wowe tugiye kubaza Tesi. Katwumvera mubona umwana wize igitondo, ariko muba mumubona aza nagukopeye gute? Ntabyo nabonye. Tesi, ubwo n'ubundi atari we ngiye kubaza se. Rosalie Gicanda yari umugore w'umwami witwa nde? Kigeli Ndahindurwa. Come on, man. Aya. Jya mu ifu. Jya mu ifu. Ngo ninde? Ngo ni Kigeli Ndahindurwa. Jya mu ifu. Nanjye jya mu ifu, jya kuyirigata. Tunamire. Aho. Jyaho neza. Aho ntubona ko bari kuduvayine noneho. Mubaze Starboy. Paul Kagame ni perezida wa kangahe wayoboye u Rwanda? Uwa kabiri. Ni uwa kangahe? Ni uwa kangahe? Ni uwa kane. Ni uwa kane. Subiramo. Subiramo nyine. Wabyishe, Oya, subiramo wabyishe, urabimenye. urabimenye. Jya murabimenye. Banza uyirye. Bimeze bite? Banza uyirye. Ya! Biraryoshye. Okay. Ni Tugusubiyeho. uwa gatanu. Ni njyewe ubanza. Oya, kambanza. Perezida w'umwirabura wayoboye Amerika yitwa nde? Uramukopesha. Bamwita Donald Trump. Oya, ntabwo ari Donald Trump. Oya, ntabwo ari. Trump se ni umwirabura. Barack Obama. Oya, ntabwo nabyemera. Wari wabyishe ariko yabanje kubyica. Nako no Barack Obama. Okay, urajya mu mazi nabi. Urajya mu mazi. Oya, kandi yabanje kubyica. Yabanje kubyica none ngo ahise abikora. Aho wabona nakopeye. Subiramo. Oya, najye mu mazi gusa kuko yakoze kimwe. Zirakoze kimwe. Jyamo neza, jyamo. Twagiye Tesi. Ndiri kubaza uyu. Ni wowe. Oya. Ngo ninde? Nawe ari gukopera. Komeza umwereke. Vladimir Putin ni perezida wa w'ikihe gihugu? Putin. U Rwanda. Oya, ntabwo ari uw'u Rwanda. Ni uwahe? Putin. Putin. Ubufaransa. Ubwo se urumite Wabwishe. Twagiye ase byakugendekeye gute? Bashaka undi. Ni uko twakira abashyitsi. Aya. Ayigate nyine. Jyamo neza, jyamo. Yes. Ati ninde mugiye kubaza? Sawa. Okay. Ibibazo byageze bigiye. Ni kamwe gasigaye, nanjye ni kamwe. Ntabwo ngako ufite. Oya, aka ni akabajije. Ni kamwe gasigaye. Nyine aka ni akabajije. Aha. Kandi si kamwe gasigaye. Si kariya. Ni ibihe bihugu bitatu binini muri Afurika? Uburusiya. What? Bro, what are you talking about, man? Uburusiya buba muri Afurika? Uburusiya ntabwo buri muri Afurika. You serious? Barayirashe. Kanumve ibihugu bitatu si ni Uburundi. Urayica, urayiga. Ni Ubufaransa. Nawe yabyize ariko vuba Ahubwo vuba. jya mu hano. Igata, igata, wayize mu gitondo, urayi neza kabisa. Manuka, ntabwo wagiyemo neza, ntabwo wagiyemo neza, uratwite. Uri kugera mugahera umwuka. Aha mubaze. Ako uri uwo turi busoreze urushaho. Perezida wa Ukraine yitwa nde? Hmm? Wa Ukraine. Wande? Ukraine. Yitwa harya yitwa nde? Kagame. Yitwa Salomo. Jini ya ulinzi. Fasta, fasta. Noneho urayigata neza. Aya wizunguzamo aratwibye, aratwibye. Yitwa Volodymyr Zelensky. Sawa, Volodymyr Zelensky. Nuko nyine nanjye nsigaranye kamwe. Arakabaza. Mwitore ni uyu nguyu. Njye bahereyeho. Ugiye kubaza. N'uyu. Reka mpomboze. N'uyu, oya, n'uyu. Ni wowe. N'uyu. Ako sitabo yararorogotse. Ayo, hano ubugari butari bumere mu nda. U Rwanda rwayobewe n'abami U Rwanda rwayobowe n'abami bangahe? Batandatu. Bangahe? Ni bake. Jyamo, jyamo. Uri kunyiba. Ndakubwira nyuma. Jyamo, jyamo, jyamo. Najye mu mazi, najye mu mazi, icyatsi yamumenewe. Aya, aya. U Rwanda rwayobowe n'abami 28 mani. Murebe ibintu bankoreye. Be ni uko nguko babaye. Umuntu utazi abami bayoboye igihugu cye. Eh? Murebe guys. Nase niba ntayo. Korwa neza. Ngeze wigaga ikigoroba niba ndishije. Njye nta nubwo nagezeyo. Nta nubwo uzi uko hasa. Yes guys, umukino wacu ukawurangiriye aho. Bye bye, njye ndatashye. Yes, mwibuke gukora subscribe, share na comment. Muduhe ibitekerezo byanyu, turabikeneye. Eh, nsubiye Ibitekerezo kwiga. byanyu. Uyu wasubira kwiga ntiyiga n'igitondo. So, Munangire ciao ikigo ciao. cy'ishuri.